أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Nasumikan dan singgis gimana syurga dosa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nyiri muhujim babazi kubgi muhuzi Allah ni babazi zi tuba syukuri singgis syurga dia ma'asir tuba kuih jinzi ya rabbal alamin utukai jiri re iswala za syurga kubgab da tuba jizuka kuzi kubi mumsi Allahumma amin tuba kuih jinzi mani syurga dosa awu tuba jizuka ngamanu tuba sebuah tujiri muhwe fa innaka anta ghafuru rahim kubira ko urinjiri muhujim babazi. Amaran bukan juga tika Allah. Bicara kurnia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pun murjamu, abah sahabbe, abah kuri cincin ziza, kau zaman mari muat iman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di tengah saya kuri ziza, tak jadi kamu semuruk. Bukan demi, tuan kau kuri azab al-qabr. Ibu anda dia mumba, cakap saya ini ma zumba. Di mayu uzi maturamu kuri isi, harun di uzi bukan demi. Iyo maze gupfa maze kuva moroho hari ubundi buzima ugiye gutangira hari abantu biyumvisha yuko rimwe na rimwe iyo umuntu avuye kuri iyi si ibibazo by'ubuzima biba birangiye ariko intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atubwira ati al-qabr imma an takuna rawdatan min riyadil jannah aw hufratan min hufaril nar imva ishobora kuba ubusitani musitani bw'ijuru cyangwa se urwo munyobo jahannama imana iturinde. عذاب القبر ثابت بالكتاب والسنة. إن قررنا يوزي من نبتان جامس بجنا موفا كان وسيبي هنو منهورا نبجو ثابت بالكتاب والسنة جاشي ما جينا قرآني ندتسني انفقه ينمى إيمان محمد صلى الله عليه وسلم انفقه نيشي تاني زيقر قزي يقرر هون يوزي من نبتان جي ومنافيا قريسي هل أتوات مسلموري ريانفاي هل أتوات جيه harundi usimuna batangiye imana yagize ati mu Qur'ani annaru yu'raduna alayha uduwan wa ghashiy. Allah tugira ati baba nibikometse banze kumvira imana hari ibihano bigaragazwa mu gitondo n'umugoroba ibihano bikaberekwa mu gitondo bagahanwa ndetse no kumugoroba ahubwo hanga bamenye bajya impaka ese umuntu hahanwa roho y'umuntu cyangwa ahanwa umubiri wose. نون الله كتب يأتي ويوم تقوم الساعة ادخل آل فرعون أشد العذاب. نقول كوجس تيمير في زاجرة الله زابي أبكير بمرك أتي نمكوز نمكوز مهني أبانو بفرعو فرعون إلى بانو بي بيقوم يأتي أبكير كيزبان كيزانو كيسي فرعون مسكوت جاي يشرب أبكير بانو أنا ربكم الأعلى نجمعنا نيوتيرينغا الله كبير كتبه يأتي ويوم تقوم الساعة ويوم تقوم الساعة ودخول آل فرعون أشد العذاب كوجز جيمن وكزاجر الله كبير ومالك أتني مكمز مهنة مع رواب فرعو نبع مكريتية أما نوازكم في ريمانا باكي قمك كومانا باكم في فرعون وأبقى لكم وين إيمانا يتيرينغا ادخول آل فرعون أشد العذاب نمكمز مبهنة مبهنة بهن بقفية كوكم ما بيكم تبويتك الله سبحانه وتعالى. وقال صلى الله عليه وسلم إنما إيمانه قشما جرفقتي إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. إنما إيمانه قشقتي إنفا إشبر كوبا وبستاني وبستاني بيشرو ومواجز نيزا أجا كورا نيزا أجا تيمانا أكوبا هيمانا أجا وزام سنجيشو إنفا يه إيبا وبستاني وبستاني بيشرو أتنجكوني غرناه ريا awamariko batangiye kumwereka ibyiza yakoze kuri iyi si agatangiye kubona ingororano akiryamye muri iriya mvaye aho hufurate min hufari nari noneho wa muntu yigometse akanga kumvira imana akigomeka ku mategeko y'imana agacukubira amategeko y'imana agakwirakwiza ubwangizi n'ubugome no kuri iyi si takunu nawe hufurate min hufari nari imva iburwa mu myobo ya jahannama imana iturinde. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني قد رأيتكم تفتنون في القبور كفتنة الدجال. ومبدأ واش أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تقيتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ما إيمان رفضت إني قد رأيتكم
njembona Musa yageragezwa mu mva zanyu. Allah yashyirinwa Imana Muhammad sallama yuko mu kaburi hari fitna, hari ibigeragezo, hari adhabu kuri bari bamaze kumvira Allah subhanahu wa ta'ala. Inni qad ra'aytukum tuftanuna fil qubur ka fitnati dajjal. Ngombona Musa yageragezwa mu mva zanyu muhure n'ibihano, fitna irenze ya Masihi Dajjal. Ubwo rero mugomba kwitegura kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala turinde fitnati dajjal. وَعَلَمُوا أَنَّ الْأَنْبِيَاءَ وَالْمُرْسَلِينَ لَا يُفْتَنُونَ فِي قُبُورِهِمْ وَمَنْ يَكُنْ فَاضِمَ إِنُّمَا نَبَهَنُوزِ فِتْنَةِ الْقَبْرِ نَغْبَهُرَ نَزُ فِتْنَةُ الْقَبْرِ نَغْبَهُرَ نَزُ وكل ما يمان محمد الذي يشريك الشهداء بابا عندي باب في منزل إيمانا برغو عندي من زي إيمانا بحل من زي إيمانا لا يفتنون في قبورهم نغبه بجراك الزمونفا نغبهون نجو بيهانو نيما بتجرى جزقو بوانو يعني نوكو إنهما زي إيمانا زو زي إيمانا زيكوكو نيما نكونش بوانو نفوه من نبري لو نوكو نكسر نيجيكا نكسر إنهما زي إيمانا لا يفتنون في قبورهم nabuzaje bizwa mu mva za imwe imana yatubwirise mu mvugo ya cyangwa umuzi wacu Aisha imana mwishimo natubwiye ati innamal qabru rawdatu riyadul janna ngwimva ishobora kuba ustani ustani bijuru au hufratu min hufalin nar cyangwa se gwo mu rwego wa nyobo mu nyobo cyane imana turinde nanone Aisha yatubwira ati anna nabiyyu sallallahu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam imwe imana yaravuze inni qad ra'aytukum tuftanuna fil qubur ka fitnatud dajjal gonabonye mugiragezwe mu mva zanyu nka fitna ibuhura n'ibigeragezo by'amasehi dajjal wa ibn abdullah ibn abbas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marra ala qabrayn fa qala innahuma la yu'adhdaban wa ma yu'adhdaban fi kabir umma sanjirenge n'umwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam ibn abbas ratubirati ndandi ku n'umwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam ibn abbas babandimwe aftamatirakum ya mudini islam ibn abbas ilmu iman Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana musabi yamgati Allahumma allimhu at-tawil mana busubuza mwigishe gusobanukirwa ibyo abandi batasobanukirwa ibyanani ya basahaba benshi kubisobanura usanga Ibn Abbas akunda kubisobanura nema vuza sanga muri tafsiri zimwe bateka tugira ko Ibn Abbas abisobanura ilmu iman Muhammad musizi ubukigaza ngituza te iravuga ati Allahumma allimhu at-tawil turakwini zemana umwigishe gusobanukirwa muhe gusobanukirwa umwe gusobanukirwa bitewe n'utasobanukirwa Ibn Abbas yaratubwira ati inma imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yarikirkun barikun inma imana Muhammad sallama an yurakumva ediri anabwira ati imana imunshuri ibintu biri muri zo kubera mbese biri kubera muri zo mva z'abo bantu bashingwa muri zo mva aravuga ati innahuma la yu'adhaban abantu baryamye muri izi mva innahuma la yu'adhaban barimo barahanwa barimo bararyozwa ibyo bakoze kuri iyi si wama yu'adhaban fi kabir ni nk'aho imwe y'imana Muhammad abwiraga abantu muri n'indimi zanyu muri n'ibi bikorwa ngiye kubabwira muramenye ntimuzabigwemo wama yu'adhaban fi kabir nta nubwo bahanwa kubera ibihano ibyaha ndengakamere amma ahadahuma umwe mu bantu baryamye muri iyi mva bari guhanwa fakana yamshi bin namima yamunzaga magambo akavuga ibyo tahagazeho ni ngaho imwe imana ikubwira ati yewe mwemera mana uramenye ntukavuga ibyo tahagazeho vuga ibyo wabonye vuga ibyo ufitiye gihamya uzabibazwa imbere ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala imana yatubwira ati wala takifu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika anhu mas'ula uramenye ntukavuga ibyo ufitiye gihamya indimi zanyu amaso yanyu ibyo byose bizabazwa imbere ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala an-namima amma ahadahuma umwe mu bantu baryamye aha ngaha fakara yamushi bin namima yamunzaga amagambo bavandimwe guteranya abantu umuntu asaba kumuza amagambo ari ikintu cyoroshye ariko kumuza amagambo ni ikintu kibi gitwika sosiyete gisenya imiryango kigatanya inshuti n'abavandimwe ugasanga abantu bajya gusubiranamo kubera ururimi rwawe ururimi rw'umusilamu ntabwo ari ikibazo ahubwo ni igisubizo inwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatubwira iti al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi umusilamu mwiza umwemera imana mwiza muri mwebwe inyangamugayo intangarugero man salima al-muslimin niwe bagenzi babona amahoro ahambere yatubwira iti min lisani biturutse ku rurimi
ahadi ni kukuboko urimurisha gutuma abasubi namo urimurisha koreka umma urimurisha bara guteza ibazo muri societe ugasanga umuntu akubisigiwa aho ngaho agiye gusenya societe abantu bari inshuti bari umuryango bari abavandimwe umuntu agiye kubasenya kubera urimo imwe yabatwe ati innahu man yu'adzaban wa man yarjamna hanna wa nubara harma wa ma yu'adzaban fi kabir nanu go bahamu kubera ibyaha ndenga kamere muzika muri islam hari ibyaha byo bita akbarul kabair hari ibyaha ndenga kamere imwe imana muhammad yatubwiye arimo an ishraku billah kubandikanya imana wa qatlu nafs allati harrama allah bil haqq no kwica umuntu muzize ubusa akilu riba kurya by'ikirenga guhohotera umuntu mbese hari ibyaha ndenga kamere twahishe umwe imana muhammad sallallahu alaihi wasallam imwe imana ashatse kubwira abasahaba umuntu ashobora guharwa adahanwa kubera ibi abumara gore ibintu byoroshye kandi ari ibintu bikomeye naho muri ayo adaban abantu baryamye hano n'abantu barimo barahanwa kandi wa mayu adaban fi kabiri ibyaha bituma umuntu abantu bahanwa baryamye hanga ntabwo ari imyenge kamere ntabwo ari shiriki ntabwo ari gukata umuntu nafsi ntabwo ari riba ahaduhuma kana yamshi bin namima umwe muri bwo yabonzaga amagambo agateranya abantu wa amma al-akhar undi fakana la yasati min bawlihi nabo yitaga kusuku yitaga kwihagarika umwanda ukamutarukira ukamugwaho ibyo byose ni ingaruka z'aba bantu baryamye hangaha iyo ni dalili igaragaza yuko iyo umuntu avuye kuri isi bavandimwe atangiye ubundi buzima hari ibyo agomba kubazwa mu buzima batangiye umumenyi mu dini hadisa wa bita ibn qayyim rahimahullah yaravuze ngo lil abdi rabbun huwa mulaqihi وبيته هو ساكنه فعليه ان يسترضي ربه قبل لقائه وعليه ان يؤمن بيته قبل الانتقال اليه يبدو المغرب هو من يزمه سبحانه وتعالى مغرب ايمان لعبد رب هو ملاقيه مغرب ايمان افته وطور غاو افته نزو يا وزامو افته مريم واو الله سبحانه وتعالى مزاهورا للعبد اكو يكلاكوسه واكو يجتانغازا كوري سي واهمكا واهوغوزا ariko umenye ko ari byo uzahagarika imbere mu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ibyo wigira byose kugira igitangaza ugomba kuba ufite umutungo ufite ibyubahiro hari igihe uzahagarika imbere mu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala urimo guhembwa cyangwa se kuryozwa ibyo wakorewe ku isi mu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lil abdu rabbun huwa mulaqihi wa baytun huwa sakinu aravuga ati ufite n'ubuturo uzaba mu gihe kinini cyane wa huwa al-qabr ni imva yawe arakubwira ati rero فعليه ان يسترضي ربه قبل لقائه جرجي سمغرغو ايمانا نيبوزوكو زاهو نمريوني اوي الله سبحانه وتعالى نيبوزوكي ماني زاكو بازي تكونا كوريسي فعليه ان يسترضي ربه قبل لقائه جرجي زويشي مغني ايمانا ديري يوكو مغورا وكوري بجيزا بشيميشا من يزمو سبحانه وتعالى وفاشا باتيشوي وفاشا باتيني ووزا ما سينجيشو وريندو ريمير قواوي urinde kuri bitahagazayo fa'alayhi yastardi rabbahu qabla liqa'ihi bariko uzahagaza imbere mwese mu subhanahu wa ta'ala uzikuzahura ni imana niki gituma wishimirwa ni imana wa alayhi an yu'ammira baytahu qabla intiqal ilayhi gukandi tunganye imva yawe buriya buturo bwawe ubutunganye imva yawe yubake qabla intiqal ilayhi mbere yuko bayikujyanamo fora bajya bibaza abayisilamu impamvu bose abayisilamu tubakisha amakaro dushyira mu rumuri icyambere b'Isilamu twe gushyingura kwacu dushyingura umuntu uko twabyishwe n'umwe yashyizwe n'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah tugamwe Qur'an ati minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra itakaniyo twabane nyemo ni naho nimuva kuri isi rozi baba niho muzasubira wa minha nukhrijukum taratan ukhra ninaho muzamara jimbera mwese mu subhanahu wa ta'ala mugiye guhemba cyangwa se kumujyozwa ibyo mwakoze kuri isi mwese mu subhanahu wa ta'ala buyutu dunya amazana kuri isi usanga tuyasukura tukayisigirange bamwe bagasiramo amakaro inzu ye yarafitemo simatika shyiramo amakaro amazu imva zacu rero niko dushyiramo amakaro ba isilamu isilamu tubwire ko dusukura imva zacu dikoresheje ibikorwa byiza uko ushobora gusukura imva yawe ugashyiramo harimo amakaro harimo ashyiramo amatara muri iki gihe ugasanga fidakhili hannar imbere harimo umuriro kubera iki ntabwo wisukuye ukura wakoze ibikorwa byiza
umunyaru mugomero mwicanyaru munyamahugu avye kuri yisi aratabarutse aragiye imba ni washiramo matamyo washiramo urumuri atarasukuye we imma an takuna rawdatan min yadul janan aw hufratan min hufarin nar iko makurusa ni mustani kijuru cyangwa sinyo mu byo cyane mabitiri nimona siku igikorwa byawe tuaddi salah amasenge sikaho zaho iqamatu salah zaka alhajj nizindi watazo sukazikora ibyo ngibyo nibyo bizagufasha mu mva yawe ugafasha bakene ugafasha abatishoboye ukabonera abaturanye neza ukabonera abavandimwe neza ukabonera inshuti neza ibyo ngizo nibyo bizagufasha muri ubwo buzima uzabutangiye niyo mpamvu rero imba zacu isilamu tubwira yuko tuzisukuza ibikorwa byacu mbere yuko tuzisukuza imitako hano kuri iyi si amakaro n'urumuri n'ibindi sukuza ibikorwa byawe abantu bashobora kubona ntari ibisanzwe ari imisanzwe ari rawdatan min yadul janan ari ubusitani ubutari bwije dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko imva zacu n'iz'abashyitsi mu batuvuyemo yazigira ubutari ubutari bwije allahumma amin bavandimwe umuhanga yaravuze ati ibn qayyim للعبد رب هو ملاقيه وبيت هو ساكنه فعليه ان يسترضي ربه قبل لقائه وعليه ان يعمر بيته قبل الانتقال اليه مغرب ايمان وفي تمر من يوم ما يلز مزاق زاغر من ربي سبحانه وتعالى وبيت هو ساكنه وفي تمر ستار نور نور تور يبا يوزا ويجي كيرتي فعليه ان يسترضي ربه قبل لقائه وجد كذا بشي من كل ما ياوي يشمش ما نبريكم مهورا وعليه ان يؤمر بيته قبل انتقال اليه وسكور ما ياوي ويوبك نيزا ويوبك ويوبك سكور نيزا قبل انتقال اليه بريكم يكون جانام يسكور مفادمي كورا نيزا ومهما هو رفض ازرع جميل ونوف في غير موضعه فلا يضيع جميلا اينما زرع ان الجمال ولو طال الزمان به فليس يقصد الا الذي زرع gumuvani gumwe meramana ndiwe mbuto nziza kuri inzi yibyiza kuri hose bimwe mbuto nziza yibyiza uzasiga inkuru nziza imusozi byuza wigendeye izo jamira nola ufunga imwobwe fana yubwe jamira na ina mazoya ngo uzaba imbuto yibyiza byose yineza ntabwo uzabigendeye gusa uzayisa kimira byose mu subhana wa ta'ala akomeza agira ati innal jamala wal utwala zamanu bihi imbuto yineza imbuto y'ibyiza no byafata igihe kirekire uzayisarura imbere ya Mwenyezi Mungu nutarayisarura abana bawe ndabukomoka bazayisarura kuko ukora ibyiza uharanira kugira neza no gukora ibyiza bavandimwe rero ilmu y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yashimangiye adhabu al-qabr atubwira ati innahum la yu'adhaban aba bantu barahanwa wa ma yu'adhaban fi qadir nta nubwo bahanwa kubera ikintu gikomeye اما احدهما امم مريبو فكان يمشي بالنميمه يبونزا كمكامو واما الاخر امم مريبو وندي ناوي فكان لا يسات من بوله يتجا كيهغريكا يتجا مكيهلو كيش كيستيري ناباش كيستيري ناباش ناباش كيشيرا نانوني وقال امام علي رضي الله عنه نم وسجن لبن ايمان محمد صلى الله عليه وسلم علي من يشمري aratubwirati kunna nashuku fi adhab alqabr kwadega tugira shakka dushidikanya ku bihano byo mu kaburi hatta nadarat hadhihi sura kugezwa biteka Allah subhanahu wa ta'ala hishi iyi sura ayman tugirati anhaakum mutakathir mwebwe abantu muri mwebwe harimo abantu baragajwe no gushaka ibyisi gusa nubwira ni risi ya haramu numbi icyo shaka na mafunguro ngiye baraziwe nubwiye ngo yahemutse nubwiye ngo yahuguje nubwiye ngo yabeshe icyo shaka n'ukuzuza igifu cye gusa akuzuza inda ye nubwiye ngo wahemutse wagize nabi wahuguje la hatta zurutumul maqabir kugeza ubwo mwagiye gusura marimbi mutabizi kugeza ubwo wajyanye mu marimbi mugiye kuryozwa cyangwa se guhemutse mwakuze mutabizi kalla sawfa ta'lamun babwira ati muzamenya thumma kalla sawfa ta'lamun ubabwira yuko bazamenya Allah arabwira ati kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin hari je muzamenya mu gihe amagambo mbwirwa na Allah yuko ari ukuri guturuka mu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala bavandimwe rero ibintu bya kaburi tumaze kubona dalizi ko bihari hari abantu batanu Allah Subhanahu wa Ta'ala yatubwiye yuko izo adhabu al-qabr zitazabagiraho na gatoya kubera ibikorwa byiza bakoze bakora kuri iyi si
kubera ibyiza bakora kuri isi azabu kaburi ntabwo bizabageraho nta nubwo bazigera bahura n'ibibazo bazahura nabyo uwa mbere intumwa y'imana itubwira ati mandawa ala qira'ati surati al-mulkukuru kullu layla ngo umuntu uzahozaho gusoma surati al-mulku tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir buri joro umuntu uzayihoza kuyisoma surati al-mulku tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ni aya 33 umuntu uzayihozaho iyi sura Allah subhanahu wa ta'ala azamurinda adhab al-qabr la budda min ad-dalil لولا الدليل لقال من شاء ما شاء هو مكون كالدليل حتى للدليل حتى لجهام نبوي سيتقول بجشات نيفوق ياتي من أبو هريرة أبو هريرة ما نمشي من أطبيتي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن السورة من القرآن 30 آية 30 آية إن السورة من القرآن 30 آية سفرت للرجل حتى غفر له وهي السورة تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير أقول لك تبيتي من القرآن هاي السورة في آية من المتت المهم أن تبي أنه أبو هريرة جدا المهم أن تبي أنه من القرآن هاي السورة في آية من المتت إن السورة من القرآن 30 آية سفرت للرجل izabera umuvugizi uyisoma hata hufira nahu kugeza ubwo zababarirwa na mwezi mungu subhanahu wa ta'ala adhabu lkaburi hakuna umusoma tabaraka lladhi biyadihi buri kullu layla buri joro ni aya 33 wa islam ukiri 33 ugasoma tabaraka lladhi biyadihi mungu wa kulli shay'in qadir buri joro ukayisoma Allah subhanahu wa ta'ala azakurinda adhabu lkaburi nanone mu yindi sura muhindi mvugo y'umwe y'imana muhammad sallama umwe mu basangira y'umwe y'imana muhammad sallama aratubwira ati nari ndi wenda gucukura cyangwa se ndi guhinga mu isambu yanjye ngo ndi gucukura umwobo numva umuntu arimo arasoma surati al-mulk ajya kubwira umwe y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ati ya rasulallah nari ndi guhinga iwanjye mu isambu yanjye ndimo ndatunganya isambu numva umuntu ahantu bashyinguye abamuntu kera numva arimo arasoma surati al-mulk tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir فقال النبي صلى الله عليه وسلم المهم ان يرويتي هي المانعه هي المانعه هي المنجيه من عذاب القبر ايو نزا الى مريندا ايو سوره سوما الى مريندا هي المنجيه نيز نمركورا نيمركورا من عذاب القبر ابن جم القبر فهم الاسلام اقرا القران تسمي القران من غزاك هاي اما سوره المهم نتوكيتي نيسوما شيطان يزيد يجينا من نفسه نيسوما الله زاكو لنا ذابو الكبري سورة التبارك آية من رمو التطبيق يسوما نعم يفاتي من رمتين يزيد شومي ما نقول سيئنا إشاي ومسيجتي ويبري مروغو وسوما التبارك الذي بيده لنا كل شيء كذين إنما يما نقول لك اقرأ البقرة نمسوما سورة البقرة فإن أخذها بركة كي سوماني ميجيشا والترك وغسر كي ركنيجي هومو ولا يستطيعها البطلة كاندي شيطان نشر كجير من سورة البقرة نانو يا كجير من سورة سورة البقرة سورة سورة البقرة نمو تاني يوم هوا سورة كم تكون عزيز موسيقي مري راديو نقول نقول سينزير نشر موسيقي لا يوم شيطان تيا قرآن نازم قرآن نفكو نسينزير نيز نازم قرآن نفكو نورهارا ونفتوجي أما كم بيمسي موسى سبحانه وتعالى أكوزان إلى إتوزان متيما ويبغاني مني لازم سورة البقرة hari igihe umuntu yinjira mu nzu we akumva afite wasiwasi akumva iwe nta kigenda shyiramo surati al-baqara wowe niba ushaka kugira ngo Allah akurinde adhabu al-qabr yisomeha ubundi hari abantu alhamdulillah bakora taalimu mu ngo zabo ugasanga abantu bari gusoma bakigishanya ataalamu wa taalimu kwiga no kwigishanya umuntu akamara gusoma wumvise hadisi mu musigiti genda mu rugo wumvise n'umugore wawe n'abana musome usome n'umugore wawe wumvise ihadithi wumvise abantu bakiga bakwigisha niko twatunzwe n'umwaki muhammad sallallahu alayhi wa sallam isilamu ni uko nguko abasilamu ni uguhanahana ilmu ubwo rero bavandimwe iyo ni dalili igaragaza yuko iyi sura nayo iri mu bintu bituma umuntu atabona adhabu al-qabr
icakam itkoy shin maymana muhammad sallallahu alaihi wasallam mubirinda azabul qabr il maymana tungirati man mata yawmul juma aw laylatul juma il maymana tishireko umuntu zapa mujirwa kane rishirwa gatanu cyangwa se kumusu gatanu muziko ijuru muri islam ritagira izuba rimaze kurenga fan abdullah ibn umar radiyallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. حديث ياتي من عبد الله من عمر أرتقيرتي إيمان ميشي ميلي أرتقيرتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما إيمان إيمان من مسلمتي ما من مسلم يموت يوم الجمعة من مسلم نموزا فمجر جوا كتان جوا كان يشوا كتان نفوا جوا مسوا كتان جوا تاجي demavu yoje tuzasiba muziko dutangira gusara iki tarawe yo bavuze ngo se tuzasiba ryajoro ribanziriza ramadan sanje gusara duko munsi ijoro igisibo kiba cyatangiye aratubwira ati ma min muslimi yamuti yawm aljuma muramwe miramana numwe na muslimu numwe uzatabaruka mu joro cyo kane n'ikiro gatanu cyangwa se ku munsi wa gatanu aho lera aljuma ma min muslimi yamuti yawm aljuma أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله من فتنة القبر. مسلم ديكو ومسلم زفا مجرد وكاني لشي وقتان ومسلم وقتان الله سبحانه وتعالى أزامرين فتنة القبر إذا ندمو قبري مزامر ندمو نفتيه مجرد وكاني لشي وقتان ومسلم وقتان ومسلم وجمع وزامينيكو مبجو الله زامرين ويرد جرو تمسكرو موسي أزامرين عذاب القبر سبب تلك الله سبحانه وتعالى تهيه زوجي زبا مادي حسن الخاتم لما يمر ذلك السدس السبع الله سبحانه وتعالى يدوها إلى زوجي زبا ومن رمانا بيجيه أقول ما بسبب تلك الله سبحانه وتعالى بيجي زوجي زبا وشوكول بكر بكر هناك بكر بكر زوجي زبا أريكو وكازا بتبارك أولي مري بيجي رجزو واتاي مرونغو تابس ويدا وغسيتيرا وكجيه زريبي ليرو وجسد من الله سبحانه وتعالى سبي الله سبحانه وتعالى أدوه إلى الجيزة لأنه مبينو بيندا عذاب القبر تقايش إنه إيمان محمد صلى الله عليه وسلم إنه إيمان تقيكو من مات مبتونا ومن مات ومبتونا هو من مات بسبب الدواء في بطن ومن أزافة أرواي موندا كما سيشكرين نقول نقول موندا أغاو تبعنا مبجيئي wadu ufuye ari kubyara wabara akamwana ari kwibaruka mbese umwana kamwe kugira ngo ave kuri isi cyangwa se umuntu warufite ibaza byo munda nawe icyo gihe Allah subhanahu wa ta'ala amurina adhabul qabri ni hadithi yake ya Imam Ahmad wa Nisa'i aratubwira ati anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam man mata mabtunan umuntu uzapfa azize urwara rwara zo munda azamwe nka shahidi ho abantu bafite kurugamba ari kurwanira mu nzira y'Imana subhanahu wa ta'ala ngo rero bavandimwe ibi ni ibintu bitatu twajya ngo tuganire kuri uyu munsi insha Allah ta'ala umuntu bitekerezeho soma surati tabaraka alladhi yadhiru kullu wa kulli shay'in kadir mu rugo rwawe harangwe no kumvikana magambo ya Mwenyezi subhanahu wa ta'ala Qur'an yumvikana mu rugo rwawe hari abantu ugira mu rugo kasanga utashye mu rugo harimo imiziki harimo ingoma bigabanya umuntu magambo ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala utoza abana bawe kumvisha muri ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala baraka zinjira mu rugo rwawe mu modoka yawe shyira mu Qur'an ubone imigisha mu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala turasaba Imana ishobora byose Allah Subhanahu wa Ta'ala yiri mu imbabazi iyo duhurize muri ingoro ntagatifu yuko duhurize mu cyo cya Fidosi ya Rabbana Amin turasaba Imana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyo aduhereza ubyiza tukava kaza bakurista bila mera yakuri bakwikirwa ni washimwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukwinje zimana kwa dhulizi muri nguru ntagatifu uzadhulizi muri bya fitos Allah takabbal minna innaka tasmi'ul alim wa tub alaina wa lana innaka tawwabur rahim subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk subhana rabbika.